Awa sawa anu magana chenda na mirongo itanu. Niwa mutarama debi. Awanya makuru magana chenda mirongo itanu. Adam suje njini mbahaga mamuwe burjo. Hei, chiwaza ariko? Mbahaga mamuwe burjo. Na naiwa ugie sinje niru kanu wakukazi. Mwaza tera nyumese mkabuga ngotura jagu kwa lakano kami wa mngiru kanishi. Nina ukuri wa omu mufta wahazi benshi. Ariko ukuri jie mufta wahashi benshi. Ufashe na Baruti Joel bose. Oya Baruti Joel ni umuhanzi. Ubwo abarimo babutera Knowless bo. Utera Knowless ijyazabime. Igiye cyo kubimenya cyararangiye. We nashaka yibere mu rugo yiturize arera abana azaje ashimisha abantu bamuzi kuva kera. Ariko arekereye abandi bantu bakore. Apana ngo kubera ko ashaje kuko mu muziki nta muntu usaze. Ahubwo ni ukubera ko ibyo agomba gukora. Yabikora ariko harani yageza ngo arabireka yigira mu bindi cyakoze afite indirimbo ebyiri nshobora gukina zonyine mu ndirimbo ze zose ubwo ufashe imyaka Bruce Melody cyangwa se The Ben amaze akora fata ko na ndirimbo ye nakina zo buri ku wa kabiri nyine inyarwanda gusa ijana ku ijana inyarwanda ariko ijana ku ijana naho ndi munyamakuru mu Rwanda urabikora ukiri inyarwanda kuwa kabiri ijana ku ijana nta wundi munyamakuru urabitinyuka nawe akabaso kamatsiko izato mukuru ze zura zikina nta nimwe shiramo na Ben nta nimwe shiramo na Bruce Melody nta yu shiramo na Indes King James wezi wenda zirimo ngo ziri ya za ganyobwe n'izindi chako na man bro kuki de minota mucura umuhanzi mwiza inde The Ben mwukiye igihangano cyiza gospel nubwo hari bamwe biba mu izina rya Yesu ariko ibyo ngibyo ni akazi kawe bo nabo bafite nabo barabizi ko bashobora kuba barimo kukwigisha kutiba cyangwa kudasambana ariko basambana kandi bo yapana reka ndeke gusambana kandi bo ibyo ngibyo batanago basambana wenda na nubwo banywa inzoga so kumbuza gusambana kandi uvuye kwiba nta kintu urimo kumbwira akenshi ukunda kuvuga ko uri umudije ariko sindabona nk'ahantu aho sinzi ntabwo byakunda sindabona akabari ushaka kubukora ntabwo byagukundira abantu ubwo bibaza ubwo duha mugabo niba avuga ko ari umudije tuzamukunda ntabwo byabakundira ibyo byose ni ibipeti urashaka icyana cy'imyaka 24 nyine duhurire hehe ngaho mbwire ahubwo akabazo koroheje oya akabazo koroheje ni kano cyangwa inama nabagira abo ngabo nta kuntu bakwegera ba mama babo cyangwa ba papa babo ko ari abantu nacurangiraga muhe mwaka guhera na kubyo guhera muri 1993 tuvuze ama group yagiye abaho mu Rwanda nko ngubu umwana ukivuka ubu ngubu cyangwa se ufite imyaka mike yego nubwo azigera amenya ko hari abantu bitwaga Dream Boys ko hari abantu bitwaga Urban Boys ko hari abantu bitwaga Just Family ko hari abantu bitwaga n'abandi nubwo azigera bimenya ko nta hantu byanditse none ko bagaruka bakavuga ati DJ Adams aba yasinze bira ibintu byose avuga it's okay none ibaze ko gihe mbwege bwaje bukoresha nasinze none ubu bwabo ari bita ko ari buzima bwa budakora bitwa nuko nasinda ngakora ibyo ngomba gukora aho kugira ngo sinsinde none nkora amafuti ibaze noneho ndamutse ntasinze niye hantu ushobora kundangira najye kunywa kambuca ziri mu isi ya cyenda okay ubwo rero nishaka kambuca niho ndi buge Yes, reka nyine basuze ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo ibiganiro ni byinshi hano tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho cyane tuba twibanda ku muziki mu rwego kugira ngo twubake ibiro cyangwa se twubake biba byaragiye bigerwaho turi kumwe na DJ Adams kuri kamera zacu nshaka kujya gutangira ameza ikaze cyangwa se mu ikaze dore nduko ari n'ubwa mbere adusuye reka maze mu ikaze uraho neza DJ Adams uraho neza nawe Tugwaye ikaze murakoze cyane
nanje ni ubwa mbere nubwo ibesha abantu utangiye babesha ngo ni ubwa mbere ukoreye hano ariko namwe nawe bibanze wemere ko ari ubwa mbere untumiye yego nigeze ngutumira bwa mbere bitwarukije urambwira ati rero ngwisegure yo ntago bikunze ariko umwanya numureka nzakubwira aho ndahari rwose ngo hayi kaze nanone urakoze cyane urumwe mu bantu cyangwa se urumwe mu bantu bavuga ngo batari batu muri showbiz cyane cyane ko umuntu agiye kugerageza gusoma cyangwa se kumenya amateka yawe tubara yuko ushaka kumaze igihe kiringana n'imyaka irenga 18 muri showbiz kandi koko nibyo 18 ni kuri radio gusa ni kuri radio gusa ubwo mu muziki muziki ni 31 31 kwa ko natangiye 93 mu kwezi kwa 11 harya ubwo watangiriye ahagana he tangiriye Nairobi niho nize ubu DJ ni naho natangiriye kubukorera muri Nairobi 93 gongo nigo nari nsoje secondaire ni nabyo bintu nakoresheje njya kwishyura kaminuza ko kaminuza naho nayisoje 97 kandi nabwo mu muziki yego nyuma rero washobora gukurikira twareba hano bahera Ni muza kuza Kigali. Oya naje Kigali n'undi 97 mu mera 97 aho ngaho. Icyo gihe ibijyanye na radio na radio mu Rwanda byari bihagaze gute nibyibuka neza. Radio hari radio reka mfate ko yari radio imwe. Ako yo radio imwe muri cyo gihe cya 97 98 hari yindi yitwa gasheni ya kabiri nkuko na nungu ushobora gusanga ariyo magic cyangwa se gutyo atari ziri radio za communautaire atari ama RC hari yindi yitwa shende nabwo ya radio Rwanda ariko nazo nubundi nago zakoraga amasaha yose hari amasaha zakoraga zigafunga noneho zikaza kongera gukora ikindi gihe cyane cyane nko nka saa sita z'ijoro zabaga zafunze zikongera gukora nka saa 12 mu rukerera gutyo waje uri umu DJ cyangwa waje uri umunyamakuru oya ndi umu DJ umunyamakuru byo ni byejo bundi 2006 icyo gihe ibijyanye na DJing niko babyita muri rw'icyongereza ibyo byari bihagaze gute mu Rwanda nabyo byari bihari ko umuziki erega n'ahantu utari uri twafata ko bitandukanye ni gihe byabereye n'uburyo byakorwaga cyangwa se n'ibikoresho byari bihari kuri icyo gihe gusa tuvuze ngo abantu basohokaga na nungu barahari abantu barahari benshi cyane basohokaga kuri icyo gihe na nungu baracyahari aba DJ bari bahari wende ukuntu ubu ngubu aho bitandukaniye ni nk'uko ushobora kuvuga ngo mbere hari imodoka za automatic gusa ubu ngubu hari manuel so tugiye kuvuga ibyo ngibyo ni kwa kundi iterambere riza bimwe mu bintu bikagenda byoroha wenda ibindi bigafatwa ko byoroshye ahubwo bigakomera cyangwa se bikagenda bihinduranya imiterere yabyo ubwo haje andi maradiyo atandukanye iri ari radiyo ya mbere ugeze gukoreraho ukigera inaha radiyo ya mbere nakoreye ni city radiyo 2006 muri uwo mwaka 2006 muri 2006 niyo natangiriye kandi nabwo ni amateka maremare ukuntu natangiye koze kugeza na n'ubu ngubu nayikubwiye ko n'umwaka wanjye wa 18 natangiye kuri city radiyo ntabwo nigeze nsaba akazi n'ahandi nagiye nkora ntabwo nigeze nsaba n'abakire barabizi ko ntazigira nk'abasaba kandi nawo nago bazigira banyirukana ni ibintu bibaho gutyo nibereyo nagushobora kunyirukana nta nubwo nshobora kugusaba akazi ni ibintu bibiri ntibyakwitwa nko kwishongora ubwo nishongoye kuri nde se niba nishongoye none bazagende bashaka baswa kuri gye babakorera ibyabo kuko akonye mu gihe cyose cyako nagize amirwe yo kukumva zireza kuri umuntu utagira ipfana yeah of course icyo nshatse kukubwira genda azanga kukubwira ngo akazi kameze gutya na gutya yego so wowe ni wowe uhitamo niba akazi kawe ushaka ko kagenda neza cyangwa ko gakomeza kugenda uko kagendaga so ninkubwira ngo ntabwo ndi ugusaba akazi ntabwo nakagusaba ariko nakagukorera yego urumwe mu banyamakuru batangiye bamagana ibyitwa ngo ni indirimbo z'ibishuba cyangwa se indirimbo napfa nabatangiye ahubwo n'igihe wabitangiye abahanzi bagenda babikwangira ndetse nyuma yaho baza kongera kugarukira bavuga ati ibintu yatubwiye byari ukuri cyane cyane ko wazanaga indirimbo ukazana n'igishishwa cyayo cyane cyane ko nino ko byitaga ndetse byagiye binakibura bamwe batangira gutuma batangira gukoresha umutwe wabo cyane nk'uko wajya kubivuga ati mukoresha imitwe yanyu cyangwa se mukoresha impano zanyu kugira ngo mufate iby'abandi bantu bakoze muze mubikiniremo aha ni ikibazo kiri hari igihe namwe mugira ngo mukambeshyera nta munsi n'umwe nigeze ingira ni ikibazo n'umuhanzi nta n'umwe nigeze ngira n'ikibazo nawe habe n'umwe ahubwo uvuga ngo nagiranye ikibazo n'abahashi babandi bihitirira ubuhanzi abyumva so ni nk'uko ushobora gusanga umupolisi ku muhanda
yarangiza wo warangiza ukavuga ngo uri arimo gufata abamotari kandi mu byukuri arimo kwishakiramo abasamperimi nabyumva so je niba narabonaga umusamperimi we yita umumotari sinzi impamvu wumva ko navuze ngo bose muri rusange ni abasamperimi oya harimo abamotari harimo abasamperimi harimo abahanzi harimo abahashi so umuntu ari wese none by'umwihariko iyo tugiye mu kinyarwanda umuntu udakora umuntu ukora ikintu kitari gisanzwe gihari nicyo cyitwa guhanga yego iyo wakoze ikintu gisanzwe gihari ni urugero no guhabwa n'amanota menshi mu ishuri ariko wowe hari umwana w'umuhanga washyize hari igipapuro cye cyangwa ikayi ugakopera ibyo ntabwo bituma uba umuhanga cyangwa ngo witwe ngo nawe uri umunyeshuri w'umuhanga ahubwo ushobora kuba uri umunyeshuri ntabwo bikubuza kwitwa umunyeshuri ariko ntabwo ukomeza kwitwa umunyeshuri w'umuhanga cyane cyane ko aho ubuhanga bwawe buba buri aho buba bushingiye haba hagaragara ati aho bishingiye bigaragara hari ukuntu bajya bavuga ngo ushaka gukebura umuntu ngo bisaba kugira ngo umwegere umuganize umwereke niba ari umurongo mwiza cyangwa se mubi ushobora kuba urimo kugenderamo umukebure wowe wumvaga ko source yawe cyangwa se kuba watamusa message bisaba kugira ngo unyure kuri radiyo kugira ngo umuhwiture icya mbere muri imwe mu nshingano za radiyo cyangwa z'umunyamakuru kuri radiyo no kwigisha birimo wabyumva icya kabiri kujya gushakisha umuntu ntabwo nabona umuntu uwo ari wese wambaye ipantaro mu muhanda yayimanuye yagejeje hano munsi y'ikibuno mvuge ngo yewe biragaragara ko ushobora gukora hip hop ngo ino nkuganirize sinzi niba nazenguruka igihugu cyose mbona umuntu wapfumuye amatwi mubwire ngo ndabona we ukusa n'umuntu wa RNB sinamenya ngo ndagenda mbwire nde nande ngo ndakubonamo umuhanzi ahubwo wowe urimo kubona ko nshobora kuguhitura wowe urimo kumva ko ibyo ndimo gukora urimo usa ni nk'aho uri mu bantu ndimo kunenga kandi uzi ahantu wansanga afite adresi imwe radiyo ni ahantu hamwe urumva ntaba adams babiri bahari ariko abahanzi cyangwa se ngo mwite abahanzi bo bari ahantu hose so ni ikosa ryabo kutanyegera kurusha ukuntu ari ikosa ryanjye kubegera cyane cyane ko ntabwo nzi ngo ahantu nabasanga ngo ni hehe urumva byonyine ngo ntangiriye ngo ngiye kuzishaka abahanzi hano i Nyamirambo sinzi ngo nabona bangahe noneho reba ko hari n'ahandi Gikondo Kicukiro Remera ngo turacyari mu mujyi gusa yego urabyumva ushaka ndanaguha n'amateka y'ukuntu umujyi hano dufashe Nyamirambo ukazenguruka hano utanageze kure ya Kanombe wari gusanga ariyo gumaguma ariyo gumaguma ibarizwa honyine ariho gumaguma ibarizwa ariho abantu bitwa abahanzi babarizwa we ari gumaguma zigeze kubaho zimeze gutyo za gumaguma babaga barimo ba urban boys ba Riderman abandi abo bose uraza kubasanga ari abantu hano mu mujyi Nyamirambo n'ahandi noneho umbwire ngo hanze yaho nta bandi bahanzi babaga bahari so nari kujya kubashaka gute cyane cyane ko babaga banataganye hirya nanone ngo barahari nk'ubu radiyo nkorera ishobora kubigera nka kare nandi wo kuvuga kandi nandi kuri radiyo numva umuntu niwe yari arize amahoko nanubwo ndagerayo urabyumva ariko wayumvaga ikiganiro so njyewe sinamenya ngo uwo muntu akora iki niba akunda umuziki niba ari umuhanzi so sinamenya ngo umuhanzi cyangwa ushaka gukora umuziki n'indi ariko washobora kumenya ngo hari radiyo runaka ibaho umuntu noneho by'umwihariko kuko atari na benshi ari igihe genyine bavugaga ngo ndanenga so urumva ko kumbona bo kunshaka nibo bagizemo ubushake buke ntabwo ari igihe yego hari abahanzi benshi bagiye bari ku muziki cyangwa se bagiye bacika intege bitewe n'uko ngo wajya ubavugaho amagambo atari meza bituma ubwo abana bacika intege niyo musandi bashobora kuvuga ati DJ Adams yatubwiye amagambo aduca intege ariko ku rundi ruhande natwe tuje kwisuzuma dusanga byari byo atari ko ariko nabaciye intege cyane yateye yaduciye intege wowe wumva ko ushobora kuba utarakoze ikosa ejo ngibyo reka njye nkubwire ikintu kimwe niba abajura barabahashije ku buryo noneho muri uno mujyi ushobora kugenda utwaye telefoni ntihagire umuntu ugucapura ntabwo ari ikosa rya polisi ni ikosa ry'abajura bahise babona ko bagomba guhindura umuvuno bakajya gukora ibindi icyo ngicyo ni kimwe kuri icyo gihe sinzi ngo wenda babivugaga ryari ariko nubwo twafata ko ari mu gihe kitari kinini cyane gishize cyangwa se nidushaka kiba ari kinini icyo gihe ntabwo ari genyine wakoraga kuri radiyo hari amaradiyo menshi agiye atandukanye menshi cyane hariho n'abanyamakuru noneho babita abahanzi mu gihe mbita muhashya indi genyine so sinzi impamvu abo ngabo abandi batabateye kuraje genyine noneho genyine adamusi genyine akaba ari igihe wubakiye intege ndi genyine
kandi bafite none andi maradio afite abantu benshi cyane babita abahanzi je nkabita bahashi ndi genyine kandi bakanabyemera none harimo n'abanyamakuru bandi n'ijana cyangwa 200 babita abahanzi bakananirwa kubyumva koko ko ari abahanzi ariko nyuma bakisangara abahashi tekereza ko babikorera gice nabo barabizi ko bari abahashi uyu munsi uracyumva umuziki nyarwanda ndabumva cyane kuko ntawe uhungira yese umuziki nyarwanda urari ndi mu Rwanda ngomba kumva umuziki nyarwanda ngomba kuwumva pe uko nabigenza ko ndanawukunda actually namamagaye ku munsi mwiza naje hano ku munsi mwiza buri ku wa kabiri nyine nyarwanda gusa ijana ku ijana inyarwanda ariko ijana ku ijana naho ndi munyamakuru mu Rwanda urabikora ukinye nyarwanda kuwa kabiri ijana ku ijana naho ndi munyamakuru urabitinyuka nawe akabaso kamatsiko izato mukroze zura zikina na nimwe shiramo na Ben nta nimwe shiramo na Bruce Melody nta yu kubi shiramo na wa Indes King James wezi wenda zirimo ngaziri ya zaganyobwe n'izindi chako na man bro kuki de minota mucura mu hanze mwiza inde the Ben mu kiye gihangano cyiza eh afite indirimbo nshyashya uyu munsi yitwa Plenty Rusubire dafite yitwa iyo foto hari akantu kamwe nabiramo nababwiye ko nabaye mu muziki mu mwaka wa 31 urumva yego nize umuziki mfite lisansi y'umuziki 97 mwaba peti imwe ibyo ngije mu mwambwira ngo ni byiza mubikora mubikuye mu buhe bumenyi mubimbwira mubikuye mu buhe bumenyi okay we mu bumenyi nje ndababajije mubikora mubikuye mu buhe bumenyi kumbwira ngo iriya ndirimbo ni nziza kandi umuntu akubwira ngo nabwo ari nziza iriya sikosa nago mwavuze ko atari ko ari nziza nago bageza ngo baravuga ngo twarayibye ubwo ninde wakagombye gusekundi ni jewe cyangwa ni mwebwe mugomba kwiseka naho mwahire mvuga ngo ni nziza barageza akavuga ngo hafi wasaza twarayibye ariko niba ari dedicated ndirimbo n'ubundi none ase ni gute ushobora kunyereka umujura ariyo kamubwira ngo mana uriya mujyama ariba ariko yambara neza kandi yiba imyenda gusa imyenda yose yiba iramubera warangiza ukambwira ngo mana umujyama ngo arabereye kubera kwiba gute se kandi yiba kandi wizi ko yiba none imyenda nose utekereza ko ngo wamubuza kujya kwiba keretse igihe bazamufata nigo kandi niba mufata ntabwo uzabuhari none se kugize cyawe wowe umuziki wumva ko ari mwiza mu matwi yawe ni umuziki umeze ni indirimbo iyo ari yo yose umuntu yatekereje akashyiramo akantu ka kinyarwanda muri iyo ngiyo iyo ndirimbo aba ari inyarwanda kuri jye ubwo akantu ka kinyarwanda ushatse akantu ka kinyarwanda nushaka kushyiramo imiduri inanga iningiri ikembe bene ibyo ngibyo ubishyiremo ari nigo uzamenya ko bifite agaciro nikimenyimenye mwagiye mureka ku hari ibintu namwe mukora mukijijisha ngaho tujye ku iduka hariya ugura igiryiri pondezi n'igiryiri nyarwanda turebe irihenda niri n'igiryiri nyarwanda kubera iki se kandi ibindi biba byaravuye kure ni nko ku y'inyarwanda you see ni abahanzi nyarwanda rero nibo bakazi nabo bahashya nyarwanda nta kintu bavuze bivuga ngo rero twakwita ku muziki wacu kurushaho twakwita ku wabandi of course nicyo kintu kibura cyonyine ni nayo mpamvu natwe nubundi amarira ahora ari yayandi nubundi tuba dufite aba Nigeria tuba dufite abantu bo muri Congo tuba dufite abantu bo muri Ghana tuba dufite abantu bo muri Kenya dufite abantu bo muri Tanzania baraza iyo baje bahabwa amafaranga bahembwa amafaranga menshi urumva kubera ko bo baje nubundi bazanye ibyabo none twebwe ibyatunanira tukajya muri yari ngo mwaretse ngo mwagiye muha abahanzi nyarwanda amafaranga ngo bimuhereza bari ninde wakubwiye ko abahanzi bahabwa amafaranga abahanzi barahembwa so niyo utakoze ushaka guhemberwa iki ninde wakubwiye ko hari umuntu ushobora kuguha amafaranga se gutya gutya ninde wakubwiye ko ushobora gutoragura amafaranga ninde wakubwiye ko ushobora kujya gushaka amafaranga amafaranga nago bayashaka barayakorera mbere twahoze turi abafana b'ibihugu bitandukanye birimo Burundi Uganda kenya na Tanzania ariko uyu munsi twirefera yuko abarundi shaka kuba ariwo turi kurusha nawe kubihamya ko turusha abarundi ahubwo kutarusha abarundi ni n'amakosa kubera ko n'igihugu cyabo kiri hasi kurusha icyacu wabyumva so bo kujya hejuru hari ibyo bari hejuru kuri twe hari n'ibindi bari hejuru turi hejuru kuri bo reka noneho ngwe nk'urugero abarundi bo mu kwandika
nago bakazi mu kwandika indirimbo nziza nago bakazi ariko mu kuririmba nta n'umunyarwanda wapfa gukurikira shingira kuki ku bahanzi bero uyo ngi Burundi n'abahashi baho bafite indirimbo nziza bafite n'amajwi meza ugiye kugereranya n'aba n'ano barahari ariko iyo tugiye kuvuga gutyo tuba turimo kubara umubwinshi tuvuze ngo wenda abantu 10 abafite amajwi meza muri Tanzania muri Burundi ni bangahe ushobora gusangamo nk'umunani ntuje hano mu Rwanda abantu 10 ushobora gusangamo 4 bane ngo kugura kuri pourcentage nyine kuri wowe mufite abahazi benshi ariko kuri gihe mufite abahashi benshi ufashe na Baruti Joel bose oya Baruti Joel n'umuhanzi Zile Sentore n'umuhanzi Mani Martin n'umuhanzi nabandi nkaho ngo Victor Kotana barari ari nabandi no tutazigera tunavuga kandi nabo barakazi bwiza sawe niki bwiza we niki bwiza nawe araho ngaho nabishaka zabo azaba umuhanzi igihe azabishakira naho guka zabo ubwo abarimo babutera Knowless bo utera Knowless igihe azabime igihe cyo kubimenya cyararangiye we nashaka yibere mu rugo yiturize arera abana azajye ashimisha abantu bamuzi kuva kera ariko arekereye abandi bantu bakore apana ngo kubera ko ashaje kuba ko mu muziki nta muntu usaze ahubwo ni ukubera ko ibyo agomba gukora yabikora ariko hari ahantu yageza ngo arabireka yigira mu bindi cyakoze afite indirimbo ebyiri nshobora gukina zonyine mu ndirimbo ze zose ninazo ukunda ubwo sizo nkunda nizo nziza kuri jyewe none umwe bw'abandi mwese muzagende mukina izo ngizo zindi nta kibazo nago nzabaterayo ariko mwebwe izo nyine muzazikina ubwo ufashe imyaka Bruce Melody cyangwa se The Ben amaze akora fata ko n'andirimbo ye nakina ibaze none ubwo Meddy we niwe kanukanye arahinduye kariyeri none kuyihindura nicyo kibazo hari igihe utekereza oya hari igihe ushobora kuba warakinnye muri atake cyane ibyo ntabwo bivuze ngo kubera ko washotaga abazamu bishobora gutuma uvamo umuzamu mwiza oya we niwe yarahinduye akajya mu kuririmba ibindi yagiye mu bintu n'ubundi bitari ibyo azasangamo abandi n'ahantu azakikira bambonyi n'abandi nk'abo ngabo well ntabwo bivuze ko atazaririmba ariko n'ubundi yajyanye abantu mu bintu bitari ibyabo urabyumva yego ni nkanjye iyo ngo nkubwiye ngo urateganya kuzabona ngiye kogeza umupira ntabwo byakunda ntabwo ari ibintu byanjye ariko bambwiye ngo hariyo amafaranga napfa kujyayo nk'abandi banyarwanda bose kubera ko niko twabaye wabyiyadaputamo n'ubundi bikarangira ntabwo nakwadaputa hari ibintu utashobora kuadaputa ngo ukunde bikunde niyo mpamvu usanga buri muntu wese hano ashaka kuvuga ngo gende umuhanzi gende umunyamakuru gende iki ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo byapfa gukunda yego ubona hari iki cyakorwa kugira ngo izimpinduka cyangwa se ibi byose byitwa ko byapfapfanye cyangwa se byapfuye icya mbere ni ubunyamwuga turabura ubunyamwuga cyane buri wese arakora ikintu kubera ko gusa tu ngo kirimo amafaranga gutyo gutyo abyumva yego ariko siko byakagombye kuba bimeze simvuze ngo abantu bareke guhaha cyangwa se bareke gukorera amafaranga ariko umuntu yakorere ubizi neza ko ibyo urimo gukora bitarimo kwangiriza undi wakagombye kuba ari we urimo kubikora abyumva ni ibintu bimeze nka gutyo sina sinzi nuko nabigusobanura gusa ubunyamwuga burabura uracyumva ko indirimbo zisamira production irimo kugenda ihinduka ariko uko production igenda ihinduka n'ubundi ntabwo bibujije ko hari abandi bantu barimo gukora ibiri hasi abakora ibiri hasi zasagiyobe zizahoraho erega ntabwo bishobora kurangira numva nanone ngo turimo kuvuga gutya hari abanyamakuru bashyashya hari n'abanyamakuru ba kera hari abanyamakuru bashyashya bashobora kugukorera ikiganiro ukumva ko arimo gukora ibintu bifatika hari n'umunyamakuru wa kera ushobora kumubaza ngo ariko ubundi kuva kera basi iwanyu nta n'isambu mwageraga ngo ujye guhingayo ibindi ubireke nabo barahari nabo barahari urabyumva ni ibintu ni utuntu nk'utwo ngutwo turari mbere mwatangiye bino hasa nk'aho nta buyobozi cyangwa se n'abareberera inyungu z'abanzi cyangwa se n'abuyobozi buhari bushikamye cyangwa se abantu bashobora kuba bazi ibya muzika nyarwanda cyangwa se ubuyobozi bwo mu muzika se ubundi se ngo burahari icyitwa Rwanda Art ubu se birahari uyu munsi birahari Rwanda Art ntabwo bishoboka ariko benshi bayifata nk'aho idahari nyine ni ukuyitirira kwihari ibyo ni ibintu bihari byinshi cyane tuvuga ibyo ngibyo ni ibintu ushobora kwitirira byinshi kubera ko icya mbere reka dufate nk'inshingano ufashe inshingano z'iyo Rwanda Art
hari ibintu byinshi utakagombye kurimo kubona abyumva nako twakagombye kuba dufite izo ndirimbo abantu bibye zihari gutyo kandi umuntu akumva ko ari umuhanzi akanitwa umuhanzi cyane wenda icyo ngice reka tugishyire ku ruhande ariko nako wakagombye kuza kuba harimo ubushyamirane hagati y'abantu bitwa ngo ni abahanzi cyangwa bahuriye mu kibuga cy'umuziki usange ngo ugiye gukemurwa na RIB bo bakagombye kuba babyikemurira RIB ikajya mu ibyarenze noneho byabaye ibyaha ariko apana ngo gihe navuze ngo muhire ngo namubonye yasinze hariya ukabyuka mu gitondo ngo kubera ko ufite namba z'umuvugizi ngo Adams namujyanye muri RIB ufite namba y'umuvugizi ngo birakugira icyo uri ngo birakugira icyo uri cyo ibyo ngiyo rero ntabwo byakagombye kuba bihari ahantu hari sosiyete ejo ntabwo ari ahantu ushobora gufata umwana umwene umugore wanjye ndarwanye nawe cyangwa turashamiranye muri karitsiye sinanamujyane kwa mudugudu sinabanje no guhamagara musaza we cyangwa mukuru we cyangwa murumuna we noneho ngiyeho kugira ngo nkarenga inzego nkahita njya ahandi ngo kubera ko gusa ngo nitwa Adams nzwi kuri radiyo ngo halo Thierry afande Thierry umugore wanjye mani wabaye umubiri wa mani twashwanye tu hari inzego tugomba kuba dufite no mu muziki ni gutyo izo nzego zakagombye kuba zihari rero mu rugo ngo zirari uba urimo kumbesha wumva izo nzego zajya gushyirwaho hagakurikizwa iki ni bande bagomba kuzishyiraho ubundi icya mbere minisiteri ifite inshingano yego iyo minisiteri ifite inshingano mu rubyiruko n'ubuhanzi niyo yakagombye kuba ari iya mbere harimo na minisiteri y'umuco hanyuma noneho hakaza ubu bamara gushyiraho izo bamara guhuza abo bantu bitwa ngo ni abahanzi nawe ubwabo abo bahanzi baza abantu babakorera izo ndirimbo aribo baproduce n'abaproduce nabo bakagombye kumenya ngo gende produce uriya ni produce nagubyuka mu gitondo ugakwita utuntu tumeze nk'utudebe hariya ugashaka kwitwa produce urumva hari abaproduce babyize babizi urumva nabo bishyire hamwe bivuge ngo natwe turi abaproduce hazemo n'abandi bantu wenda abanditsi b'izo ndirimbo nagubyuka mu gitondo wajya muri studio ugafata ipaki y'itabi ngo nanjye nzi kwandika noneho ukabona kwandika indirimbo ugeze aho ngaho oya ni ibintu bigomba kuba warakoze kandi bya kinyamwuga inspiration ukuye mu kabari ni iyi inspiration ukuye mu biyobyabwenge ni iyi ibyo inspiration yo kuyobya ubwenge usanzwe utanafite iyo ngiyo yarayikure kuko ni ukuvuga ngo ukangure ubwenge niko njya numva gute ubukanguye ute bambonye babukangurira he bafite amavuta bo wagiye bakayashaka hari ahantu hatagurishwa ahantu wagiye mureka gospel yiyumva gute gospel kugeza ubu nanjye nicyo kintu nashaka kugeraho nkubwire gospel nubwo hari bamwe biba mu izina rya yesu ariko ibyo ngibyo ni akazi kawe bo nabo barabizi ko bashobora kuba barimo kukwigisha kutiba cyangwa kudasambana ariko basambana kandi bo yapfana reka ndeke gusambana kandi bo ibyo ngibyo ntabwo basambana wenda nta nubwo banywa inzoga reka mbifate gutyo ibihangano bibye kandi kwiba nacyo ari icyaha nk'ibindi byose muri bibiri nabyumva so kumbuza gusambana kandi uvuye kwiba nta kintu urimo kumbwira nabyumva ariko gospel yo imeze neza gusa kumera neza kwa gospel hari impamvu nyinshi cyane zishobora gutuma gospel imera neza gospel ishobora kumera neza bitewe n'uko abantu bihebye nabyumva bitewe n'uko abantu bumva bashaka akandi kantu kabaruhura bakumva ngo mani kubera ko nabuze amafaranga ariko imana irabizi tu urumva akayikundira umuntu wamubwiye ko imana izi ibibazo afite nabyumva noneho gakondo nayo ni indirimbo n'ubundi n'ahantu buri buyikwepere ni ibintu by'iwanyu n'ahantu buri bubikwepere niyo mpamvu na n'ubu ngubu ugiye kureba uzasanga gospel irakaze na gakondo irakaze gakondo ni ukubera ko nta hantu uzakwepera iwanyu nubwo wabigenza gute haguma ari iwanyu gospel nayo ni ukubera ko hari ahandi hantu dushaka kwita iwacu twumva ko twese tuzajyayo kandi twese turibeshya kuko izi nzira zo kujyaho ziratandukanye nabyumva ariko ugiye kuri stade uzasanga abantu afite ikibazo cy'imodoka ntabwo ari ikibazo njyewe mfite ikibazo cyo kuburara mfite ikibazo cy'uko inzu yanjye wenda itishyuye mfite ikibazo cy'uko minerva y'umwana itishyuye nabyumva ariko hariya hari umukire ufite ibyo ngibyo byose wabuze urubyaro we aba ari hariya arimo gushakisha ibyiringiro gusa by'ukuntu azabaho so urumva ko twese duhuriye mu kantu kamwe kandi kose wenda kazanywe na gospel
Wakiri inkuru gute yukumva ko uwitwa Medi yamaze kujya muri gospel yavuye muri kuri jewe n'ubuyobe kuri we gute kuri we nabyita ko n'ubushake bwe kujyayo ariko niwe yarashatse kuvuga ngo giye kujyayo nibwo ari uzamuke nago byakunda nago byakunda azigumira aho ngaho cyangwa se nyine yigumira birasaba gushakisha irindi zina muri gospel kuko ntaryo yarasanganywe ariko izina ryo muri secular isanzwe ryo arari nubwo yavuga ngo noneho ngarutse muri secular n'undi yakongera agafatisha ariko bavuze ngo aguma muri gospel azaguma kuri nago azaburayo kurya ariko nago azakomeza ari kuri top cyetse nyine niba top iyo azajya kuyihurirayo na Yesu mu kirere nibwo bizamushobokera ni ayo ngiyo yonyine ubwo kugita icyo bamugira inama yo kuba ya oya we nta nama namugira ko zi ni mukuru niwe uzi ajya no kuva muri gospel ibimina va kuva muri secular ajya muri gospel nago yigeza ngisha inama wasanga nta n'undi yabigishije inama cyetse wenda niwe ari madamu we cyangwa undi muntu nago mbizi so nago nawubwira ngo yagize nabi gusa niwe uzi icyo yakurikiye ndatekereza ko atari umugore kuko n'undi yagiye yamufite yego uyu munsi urasanga cyangwa se ukurikiye amakuru wenda bavugirwa muri za Kenya cyangwa se muri za Tanzania ugaruka cyangwa se kuri trending z'ama hit cyangwa se ku ndirimbo ziba zirimo guhitinga habaze indirimbo z'igiswahili kandi ukasanga arimo umuntu witwa Mbonyi nyine nakubwiye yatangiye no kugira ute no kumenya isoko ry'ibyo akeneye of course nakubwiye nakubwiye ngo gospel yo ni ku rwego nuyifata hano mu Rwanda gusa gospel iri hariya gukiza imitima y'abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye kandi ibyo bibazo nago biri umwihariko w'igihugu kimwe ni umwihariko w'ibihugu byose uko byakabaye ku isi wenda buri wese afite uburyo bwe yabikemura ariko nanone nyuze muri gospel dushobora kuvuga gutyo ukibaza ngo mu barabu bo baziririmba izihe nabo bashobora kuba bazifite cyangwa se bafite ukuntu bajya gusenga n'ibindi nk'ibyo ngibyo bikabakemurira bya bibazo so nka Mbonyi we kuba aririmba indirimbo noneho izakunzwe zigakundwa n'abantu bo muri East Africa nuko muri East Africa igiswahili cyo gikora cyane kandi noneho ubutumwa arimo kubaha ntawe butandukanye n'ibibazo bafite so kubimukunda ni ibintu byumvikana nabwo ari ibintu watindaho ni ibintu utatindaho nabwo watindaho kuko ibyo arimo kubabwira arimo kubibabwira mu rurimi bumva kandi ni ibibazo noneho wenda bo barimo kumva ko noneho niho muri ahantu riri ntabwo ari bo bonyine bahuye n'ibyo bibazo kuko n'ahantu hakomoka bashobora kuba bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo so iyo bintu bitangiye kuba rusange hari n'abavuga ngo urupfu rwa benshi ni umunyenga hashize igihe gitoya uwitwa Jay Polly cyangwa se Joshua yatabarutse ndetse n'umwe mu bantu bagiye bagira amahirwe bagize amahirwe yo kuba barahuye n'abahanzi batandukanye ndetse banakomeye ku isi barimo nka Davido ngende mvuga ko yigeza kumubwira tuzaze nguhe korabo ariko Davido nago navugira Jay Polly nyakugendera Jay Polly ibyo ngibyo ariko ndabizi ko nta mu Nigeria watinyuke kuvuga iryo jambo izina ry'Imana nago byakunda nago bishoboka nta mu Nigeria ushobora kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ntibibaho none Joboy ko yakubwira icyo nshatse kukubwira ni ikintu kimwe mu rwego rwa marketing bariya bahanzi bose uzabona bavuye hanze abenshi muri bo cyane cyane bo muri Nigeria kugira ngo mukunde agomba kuza kisanisha n'umuhanzi ukunzwe aho ngaho ndashaka mbikubwire for free ni gutyo bimeze agomba kuza akavuga ngo jyewe ninde ukunda hano yavuze umwe mu bahanzi baho ngaho bia and then aho ngaho hagomba gucuruza nawe agacuruza kandi akinjiza ariko iyo avuze ngo nta bantu nzi nta bahanzi nzi icya mbere atangira gufatwa nk'umwiyemezi umva iyo atangiye gufatwa nk'umwiyemezi na konseri ye nago ishobora gukomeza kugira gute gufatisha nago bikunda uzarebe umuhanzi ninde uwo Davido yagiye Nigeria emene muri Uganda aravuga ngo nabwo azi Chameleone kuba atazi Chameleone byonyine yaraswase kandi yakuranye na Paraso inde Davido nyina ngo ni ukwigarura kuko yari yabonye ukuntu bigenda nago ushobora kwihakana umuntu w'ahantu ngo utekereze ko uzafatisha nago bikunda ni nkanjye nuko nakubwiye ngo maze imyaka mirongo ingahe mu budije nabyumva ntabwo bibaho ko nshobora kuva hano i Kigali njye Gisenyi njye gucuranga kurusha DJ wa Gisenyi kandi ariwe ufite publike
Arufite waruzi abantu wawe ikintu bakunda. Yego. Arakureka ukabanza gacuranga none ugiye kwera ko ndu umuntu wahehe. Umuntu uri hejuru none nari ucurange mbere. Icyo nkora cyambere nuko mwiga uzari yo bahanzi ba mina abadj. Iyo ari uje gucuranga hano nago baza bitinza tinza nk'abahanzi koza umuhanzi we tayari aba yari amenye ngo ari bakunda ibinebi abazi indirimbo ze bakunda ashobora kugutoranyiriza mu ndirimbo 50 afite akamenya ngo arabakubita indirimbo veni cyangwa trente bitewe nuko atari wowe wizanye abamuzanye baramubwiye ngo zingizi nizo zirimo gukoma abantu hari ariko DJ agera kare kuko agomba kureba public barabyinizi barabyina ibi Nigeria barabyina ibyo muri Congo barabyina ibyo muri Kenya barabyina ibyo hano mu Rwanda barabyina ibyahe none akabona kubakomera aho ngaho yego akenshi ukunda kuvuga kuri umu DJ ariko sindabona nk'ahantu aho sinzi ntabwo byakunda sindabona akabaru ushaka kubukora ntabwo byagukundira abantu ubwo bibaza ubwo duha mugabo niba avuga ko ari umuntu tuzamukunda ntabwo byabakundira ibyo byose ni ripeti urashaka icyana cy'imyaka 20 nyine duhurire hehe ngaho mbwire ahubwo ushaka gucurangira abantu kandi badahari oya akabazo koroheje ni kano cyangwa inama nabagira abo ngabo nta kuntu bakwegera ba mama babo cyangwa ba papa babo ko ari abantu nacurangiraga muhe mwaka yera na kubiye guhera muri 1993 so nushaka nahandi impamvu nari ukubwire ngo naha haranahari kandi henshi gusa nabo nakwirwa nkubwira ngo ni hari yakwera ko uno munsi ndi hano kuri muri kino kiganiro shora kuba ndi bugeye urumva ariko ejo ntago nzasubirayo so ndamwamamariza kugira ngo bigende gute ariko harahari henshi na n'ubu ngubu no kuri no actually no mu byumweru no mu cyumweru mu byumweru bibiri bishize hari ahantu nakoreraga gusa bahisemo kwimuka bagiye ahandi so abandi bashaka kubishidikanya wasanga n'uwo ngo ugiye kubishidikanya mama we ari nk'umu ex wanjye urabyumva cyangwa papa we ari umugema twasangiraga so nibyo ngibyo nicyo nakubwira ibintu umuntu ushobora kuvuga nk'ibyo ngibyo ubundi arashaka ko tuba twarahuriye he ngaho mbwira ni urugero niba muri 97 98 naradijaga cyangwa narakoraga DJ hano muri Kigali uwo muntu ufite imyaka 25 arabihakana ashingiye kuki urabyumva ahubwo 25 ubwo ngubwo ni muri 99 ataranavuka okay so dufate ko kuba batarambona hano ndimo kudije bivuze ko papa wa mama we atari we papa we kuko atagiye mu bukwe bwe yego dufate ko papa we na mama we atari we babyaranye kuko atagiye mu bukwe bwabo ntabwo yari ahari so ubwo bukwe niwe bureke bajye mu byo bashobora kubona ubu ngubu ujya ubasha gufata akanya se ukajya mu kabari runaka ukumva imicurangire y'umuntu kuryo ushaka kuvuga ati uyu mu DJ ni sawa cyangwa se cyane rwose n'ejo wundi hano ejo wundi na n'igihe kinini nigeze gufata umwanya ndavuga ngo hari ahantu njye mwumva ari za kibara abaswa ibyo bintu sinzi niba warabyumvise narayivuze kandi n'ubu ntabwo nicuza kuba narabivuze kubera ko nyine kuri jyewe ni kibara abaswa kuri bo n'abahanga ntabwo mbabujije ubuhanga bwabo ariko kuri jyewe umbajije nakubwira ko ari kibara abaswa uyu munsi mu Rwanda hagezweho aba DJ barimo abo ba DJ Buriane barimo ba Marino barimo ba Toxique barari ariko nkubwiye ngo bakore ibyo bakagombye gukora bamwe muri bona n'ibyo bashobora okay aho ngo urabemera abo ni abariho ni abakunzwe gukundwa ni kimwe none se ngo inkweto za umoja nago zikunzwe akamba mbiri za umoja nago zigihari umuntu yagura bitewe n'izo afitiye ubushobozi fine nanjye nicyo kintu ndimo kukubwira bariya nyine niwo mufitiye ubushobozi bwo kumva mukumva ko ibyo bakora ari byo abarenze kuri abo ngabo nabo barahari nibo badafite akazi badafite akazi mu buryo cyangwa kubona akazi ko udije utekereza ko ari ibintu bikaze cyane bigombera ikizi kukubwira ngo uze kuzana abagema wawe ndabagurira ibyo byonyine bangahe bakorera ubusa bangahe bakorera ibihumbi icumi nawe ukaba umuhosti uravuga jewe ariko ndahostinga kuri radiyo njye no guhostinga mu kabari ariko benshi nabo ziri gusanga ari n'abanyamakuru nibo nyine
bamwe bushaka gusanga ko ritangaza makuru yate DJ muri studio kuri televiziyo abari kudigira mu kabari aho ni sawa koze yenge ni myuga ibiritandukanye no kuba kuri radio urimo kudija ni sawa nandi ushoye kugenduka DJ ni sawa wenda nivyo ngivyo ni ushora kuvuga ko ari cyo gikundiro ubashora kuba bafite sibyo ariko none ubaza umuntu udafite iyo radio urumva ibaza umuntu udafite iyo radio kandi akaba afite n'icyo gikundiro none ibaze nk'umuhanzi n'urugero ibaze nk'umuntu ufite indirimbo ze ziri kuri hit zikinwa ahantu hose kandi adakinwa kuri radio nago bahari se muzika zikinwa ahantu hose kandi ahantu hose zisangaye nago bahari se ubwo yaba ari mu kiganiro cyawe rero reka reka ose bushariye yamenyekanye kinwa kuri radio pifla kinwa kuri radio ngaho tuzenguruke muri no Nyamirambo mbwira umuraperi urenzi abo ngabo umwe wenyine nago arahari na Riderman arahari ariko nago ageze kuri abo nago mvuze ko badahari ariko nago bageze kuri abo kandi nago bakinwa ku maradiyo bafite ibintu bakora byinjira mu mitima y'abantu nk'uko nungu ushobora kuririmba indirimbo y'impara yo muri 97 ariko ukaba utashobora kuririmba indirimbo zabo ba Ben na ba Melody z'ejo wundi imyaka itanu ishize kubera iyo mpamvu zirimo inzo ndimi z'inyamahanga wowe harimo iki ndimi z'amanyamahanga bandi nazi izo ndimi z'abazungu oya hari nyinshi ziri mu kinyarwanda gusa ariko nta kintu kirimo uravuze ngo umuntu afata iminota itatu yose aririmba ariko nta kintu aririmba aririmba iki ushaka kumwereka n'abafite byinshi batari ubwo se nta kibazo kugenda ukandirimbira ngo undirimbiye ngo ngende fata umugore wanjye munyonge nk'igare ubwo se ndirimbiye iki kandi muzi wabona se mu mukobwa mugira umunamba hanyuma nimbona umukobwa mpite nirukana icyarimwe nk'uwicaye ku ifarasi noneho bikamurira iki kugira nyine si hajye babyita ngo kiri namwe abakobwa banyu bazabicaraho nk'amafarasi ba mama banyu babanyonge nk'amagare bahukane bahite babajyana ahandi hantu babakoresha nk'abanama kuzimiza nyine kuzimiza iki rw'ikinyarwanda nibamo kuzimiza yego ye ahubwo se aba bazimiza kuzumva aho kugira ngo bashaka ko bavuga ngo kijye ku karubanda ari kubizimiza kuzimiza gute ijambo rizimize yego ye aba bazimije nagurumo kubona ibintu barimo gukora ubu ngubu ariko ariko uzimije kuri inda ariko ushobora kuzimiza wenda n'urugero reka nkubwire niyo mizimizo nituvuga ko ibaho buriya hari abantu batazi akamaro ka video video ubundi ni ikintu cyiza cyerekana igitekerezo wari ufite muri audio genda uzimize iyo audio yawe noneho turebe kuri uzimize na video ntabwo byakunda ajumva ubwo hagati ya audio na video niki kigomba kuza ari cyiza ni byombi byombi bigomba kuza ari byiza ariko kubera ko turi mu Rwanda kimwe mu kintu Burundi buturusha kandi ari agahugu gato Burundi buturusha ko izo ndirimbo z'ibishego zitabayo ariko mu Rwanda aho zirahari ni nayo mpamvu kugeza ubu ngo abana 10,000 bamaze kubyara kandi tutararenga mu mwaka w'2024 muri uyu mwaka wonyine abakobwa batagize imyaka 18 10,000 bamaze kubyara warangiza ngo mugiye kuzahamagara umuvugizi wa RIB afata abagabo 10,000 se wongereho ikibazo cyawe ngo nanjye ngo nashwanye na Muhire nashwanye na Adams ngo nanjye ngo mudukiranure ngo ikibazo cye twamaze kugishyikiriza RIB ugeze muri RIB RIB gukora iki ngo urabona ngo Bruce Melody ngo sinzi ngo The Ben ashobora kuzajyana Bruce Melody muri RIB noneho nabonye kandi ngo noneho ngo Ben azatwereka inda byose murabyigisha nde si ibyo birakwiriye si uguharabika umuntu ubwo noza nyine bazaha ibyo ngibyo byo guharabika bimeze gutyo ntabwo byakagombye kujya muri RIB byakagombye kujya ahantu abo bantu bahurira ikibazo ni uko ntaho bahurira hese ko ari mu kabari gusa hari ahandi batanahurira no muri studio ariko rabo bafitanye kubera icyo ubona biterwa n'iki buri wese aba yumva ko ariwe urenze undi gufatanya bumva kubita ari ibintu bidashoboka ntabwo ushobora kuza nkubwire ngo wenda basi nyuma y'ikiganiro cyawe nanjye mfite ikiganiro cyanjye basi wanije kamera wapi uba wumva ngo ninyitwa kuyintiza byonyine ushobora gukora ikiganiro kikagira views kurusha izawe kandi urabyumva
kandi uyinije ntakora ibyanjye nawe ugakora ibyawe ndi mu murongo wanjye nawe ugakora umurongo wawe washaka winduka nankodesha ariko nanjye ngakora ubuse simfite YouTube utekereza ko muzi kugira content nziza kundusha kuki udakora ni kubera mwebwe ngaho zaniziyo yawe reko nakora ishobora kumenya kugiye gukora nozaye kutayoye menye nago byakunda asenge je nayifata nka imena guke mbanyoye kugiye kungaburira ese bibine se ko byaje mishyamba kuva kera nayo kubizi aha nayo sabaje niba nabashaka gukora ikiganiro ugahita uta ukiva kuri radio ugahita utaha cyari cyane ko najyaga numva yuko ngo hari igihe mwakoraga n'ikiganiro ngo ukabona ngo umuntu ngo uvuze nga ahagutegereje hasi muri ibyo nago byigeze bibaho niba mbabwira bimwe mu bintu hari ibintu abantu cyari cyane by'umwihariko nk'ano mu Rwanda tugomba kwiga kandi nanuko ari ikintu kimwe n'ibintu byinshi cyane tugomba kwiga bimwe muri byo tuzabibwirwa n'abantu bari bahari kurusha ukuntu tuzabitekereza ko byari bihari cyane cyane ko n'ahantu byanditse ngo tuzabisoma abyumva nubwo ugenzura kugenda nkavuga ngo mu kiganiro ndaza kuvuga anniversaire z'abastari mu Rwanda ndavuga nde byanditse wa mukura he bariho bangaye urasangayo Ben nandi undi n'abandi nka batatu cyangwa bane nazo zavuga anniversaire ya Ben uvuge ngo kuri ya kwezi gushize Ben yari afite anniversaire noneho nongere mvuge ngo ariko azongera no kuyigira muri kuri ya mwaka wundi nyuma yanga uvuge ko yakoze iki gitaramo kindi se yabigoye biri hehe nonse giye gushaka ku Nyarwanda kugiye ku bindi binyamakuru kuri YouTube uje kubaza ngo ibindi bitaramo biri abyumva nitujya mu yandi mateka nta hantu yanditse bisaba abantu bari bahari babyandike nk'ubu ni urugero tugiye gutangira kubaza ngo nk'ayo wakwandika igitabo koko kikaza ari cyiza of course cyabuzwe n'iki kuze koko ni reality nk'ubu ninkubwira ngo Mahoni Boni yari ahari muri 98 yakurikiwe nande kugeza ubu turimo kuvuga ba Bushari ibyo ngibyo oya buretse gato rero ni ukubwira amateka ku byo n'undi muntu uzaza azamenya ngo umuziki wo mu Rwanda watangiriye aha n'aha ugeze hano tuvuze amagroupe yagiye abaho mu Rwanda nk'ubu umwana ukivuka ubu cyangwa se ufite imyaka mike nubwo azigera amenya ko hari abantu bitwaga Dream Boys ko hari abantu bitwaga Urban Boys ko hari abantu bitwaga Just Family ko hari abantu bitwaga n'abandi nubwo azigera abimenya ko nta hantu byanditse kandi naho ndi muntu wizikiretse abantu bari bahari sibyo none tuvuze ngo hip hop yatangiye gute ubu ngubu nubwo wabaza umuntu ni urugero nubwo nakubaza wowe ubwawe Tuff Gang yatangiye gute ushobora gutangira ngo ariko Tuff Gang buriya CPS nyakwigendera Jay Polly na Fireman n'andi ibyo byonyine ukabura arangiye aho ngaho nakoze ngo Urban Boys yatangiye gute ntabyuzi ariko none twajya kuri media ngo twege turarenze ngo Adams tubona kuriye ngo ni umusazi mwebwe bazima muziki ati murasetsa mwebwe bazima muziki numva ayo mateka yonyine kuyamenya iyo utazi yuva nagushobora no kumenya iyo ujya yego abyumva niyo tutazi amakosa bagiye bakora bariya ntabwo dushobora no kumenya amakosa abandi bazaza bazakora abyumva niba hari abantu bagiye batandukana bapfuye utuntu tw'amafuti n'urugero ukibaza ngo abantu nka Urban Boys bapfuye iki abantu nka Dream Boys bapfuye iki ba Active bapfuye iki abantu nk'abo ngabo ariko still ukabona n'ubundi hari izindi group zirimo kuvuka ubibona tuko nibakomeze muri iyo ngendo nk'uko n'abandi bagenze nabo ntagiye kinini gihari nabo bagire gute nabo bave mu nzira amagroupe y'abakobwa yabayeho ariko ubu ngubu ushobora no gusanga hari n'abandi bavuga ngo tugiye kuzakora groupe noneho amakosa bariya bakoze batumye batandukana hari ahantu yanditse bo ubwabo bashobora kugaruka bakubwira ngo twakoze amakosa aya n'aya nicyo kintu cyatumye dutandukana ku buryo noneho izindi groupe zizaba zihari zishobora kukubwira ngo twebwe tugiye kwirinda ibi n'ibi kugira ngo dukomeze kugira ngo dukore umuziki neza niba abandi baragerageje mu buryo bugiye butandukanye kuvuga ngo umuziki wo mu Rwanda urasaba gukora collab n'abahanzi bo hanze ibyo yatangiye kera barafiki bakoranye na ba Professor Jay kera yego ariko nanone ngo turacyavuga ngo umuziki wo mu Rwanda ukeneye collab so ko tuzimaze kuzikora iya Shaggy indirimbo ya Bruce Melody iri ku rwego rw'isi ni
Tom Close ko yakoranye n'umuhanzi wo ku rwego rw'isi indirimbo ye iri ku rwego rw'isi ni no ku rwego rw'akarere basi wenda bo ngaho tubwe ko ari indirimbo ziri kuri hit urayibona hari ibindi bintu tutigeze tureba ngo ibi ngiye kuhera iki tutiga kuri ibi ngiye byabaye none tumenye ngo nyuma y'ibi ngiye dukora ibiki nabyumva yego Mwa kubyumva ibyo ngibyo kubyumva so niba bari abajama barafashe umwanya bakajyaza Nigeria bagashora amafaranga bakajya Nigeria urumva ariko still bakagaruka bakano bakaguma hano none ubwo ngo byagenze gute kugira ngo bigende gutyo wabibona hari abantu baje babona ko muziki ari ikintu gishobora kuvukamo ikintu gishobora gufasha abantu igishobora kuzana iterambere kuba ku muziki muri rusange n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo ariko abo bantu bageze aho ngaho nabo babivamo biruka urumva fata nka Mutesa Touch Records ntabwo yabivuyemo se Mutesa yaramanitse amaboko rwose no okay fata uriya super level Richard ntabwo bari bafite amafaranga ntabwo bayashoye reka tuve kuri uwo nguwo reka tujye kuri bande uriya wahoze ari manager wa active niwe yitwa muri kiwundo apana kiwundo nawe yabivuyemo hari n'abandi banza nabo bari bafite niba ari next level yego ntabwo babivuyemo yaragiye nawe badrama arimo kumanaginga nde we yaragiye we yavivuyemo ntabwo ari abantu bashoye mu muziki yego so niba abo bantu barashoye mu muziki gutyo bakabivamo ngaho nyereka motivasiyo zazana undi muntu areke kugura ibiraha abishyire hariya abigurishe none wafata umuntu uri bumubwire ngo azinjize amafaranga mu muziki barava hehe uvuze ko ubukoci gaheri yibeshye kuba yarabijemo nawe ni igihe gitoya reba nawe ni igihe gitoya agahita abona ko ziriya bizinesi zindi afite arizo sawa ariko ngendeye ku bandi bantu bamubanzirije ntabwo byanungura n'ababivuyemo urabyumva simvuze ko agiye kubivamo sinzi intentions ze cyangwa sinzi imibare ye mu muziki urayibona ariko tugendeye ku bandi kandi nguhaye ingero z'abandi n'abandi bafite amafaranga nde abo bagabo nyine bari bayafite ubu se wamubwira ngo ngaho ufate umuhanzi noneho wongere mu managing yawikomerera ndatekereza babivuyemo rwose niwamubwira na coach girl nawe arabura gukorerwa ikosa rimwe cyangwa abiri yonyine agahita nawe atekereza ko agahita abivamo noneho ibibazo noneho kuri coach girl usigaye sibyo we noneho wabivuyemo umuziki wawe usigaye urimo kwerekana iyihe sura ku bantu bashaka kuwushoramo kandi turacyavuga gutya ese ibibazo bitigeze bikemuka cyangwa se kandi aribyo nkubwira buri munsi haza umuntu ushaka kugikemura ku giti cye ku ruhande rwe ngiye gukemura ikibazo kuri njyewe ni ukuryamana n'umukobwa agakinwa hariya numva ko tayari umuziki wazamutse wowe nawe wowe ni ugufata umuhanzi runaka ukamujyana Gisenyi akagenda akarya amafi akaririmbira abakobwa bakeya bari aho ngaho mugasinda mugataha ngo mwatwitse abyumva buri wese afite uburyo bwe abikora hanyuma bikarangira gutyo nyine wa muntu wenda niwe yaranaryaga ruswa ntabwo ashobora kubikwemerera mu gihe ari kuri hita azabyemera nyuma yaho igihe yazimye nka ba bandi bavugaga ngo ntabwo bumvaga ko ibyo ndimo kubabwira ari byo ariko baje ubuse yabikubwira ko yatangaga ruswa inde aho ngaho babivuyemo ubu ngubu babajije babikubwira ko batangaga ruswa kugira ngo bakinwe n'urugero urumva ashobora kubwira ko bashakaga ubushuti bwihariye bashakaga Adams bakicarana bagasangira amabwire kugira ngo Adams agire gute amukine so mu gihe banguriraga izo byeri ndeka nifate ko banguriye niba hari n'umwe bigeze angurira yego ariko abo baguriye barahari abakobwa mu gihe basambanaga n'abapresenta kugira ngo indirimbo zabo zikinwe ubungubu bashobora kubivuga ngo burya cya gihe twakinwaga ni ukubera ko twabaga dufite ubushuti bwihariye n'abapresenta babikubwira ariko ubungubu kubera ko babizimye babikubwira ariko abo ngabo hari ubungubu nta kintu wakubwira kandi abenshi ni gutyo nabo bibereyeho nabo igihe kingana iki se bazakurikira abakuru babo nabo babyare nabo bave mu nzira none tubare muri ibyo ngo haje umuhanzi mushya haje uwo muhanzi mushya ntabwo aje kubera ko ari umuhanga aje kubera ko hari ikintu wowe umuzanye umufiteho inyungu
nikimara gushira ara nikimara gushira ni nko kugurira ikarita nimara kurangira aravuga ikarita nirangira akekege niko bimeze none aya makuru yose ko yamenye cyangwa se ukayibikaho nkayibikaho se mwabyemeye kandi mwaranyita ngo mwanze wakose iki kugira ngo ibyo bintu bishe kuba byaranduka n'imizi yabyo well narabivuze nzakomezana nabivuge abatabizi niko batashatse kubimenya urajumva hanyuma ikindi mwebwe mwafashe ubwinshi bwanyu mutekereza ko interahamwe zitatsinzwe kandi ari nyinshi none reka turebe uzatsinda mbese ibyo ijambo nkubwiye ndabyumvishe utekereza ko FPR yaje mu Rwanda izi ko interahamwe ari nkeye rero namwe mwigira ibyo mwigira rimwe muzabona ko ibyo mukora ari amafuti mubivemo none ko bagaruka bakavuga ati DJ Adams aba yasinze bire ibintu byose avuga it's okay none yibaze ko giye mbwege bwaje bukoresha nasinze none ubu bwabo ari bita ko ari buzima bwa budakora bitwa nuko nasinda nkakora ibyo ngomba gukora aho kugira ngo sinsinde none nkora amafuti ibaze noneho ndamutse ntasinze none amafuti nakora ukunangana waje ubikorera icyo nayo kubwiye hari YouTube channel zingaye mu Rwanda ni nyinshi koko hari yangirimo ubisaba kwifunga idakora okay hari yangirimo ifunguye ariko ni mwese simuzamura umuziki yego hari ama radio angahe amaze kuba menshi singa 30 ararenga cyangwa 40 35 si harimo buri mwe wose abanyamakuru barenga 10 bazamura umuziki yego aba ni bangaye 350 right kuri kuri radio gusa si hariho ama televiziyo nka 20 zose si ziriho abanyamakuru nka 10 yego aba ngawe ni bangaye si 200 bandi ongeraho 500 ongeraho YouTube 100 ngaye wenda YouTube 400 si 900 ongeraho nono ama website asanzwe si nka 50 yego aho sa abantu 950 niyo muzu niyo mutarama debe abanyamakuru 950 Adams genyine mbahagama mu buhe buryo ni ikibazo ariko mbahagama mu buhe buryo ni ikibazo niba abantu oya ngiye kukubaza niba ino etaje nkingi iriho abayede 949 urumva barimo kuyubaka urumva ni gute Adams wenyine nta n'umuyede afite ayubaka ikazamuka mbere yanyu byibaze nawe muri abanyamakuru 949 mukirwa murizwa na Adams wenyine gusa ubwo bwenge mu bukure nta n'isoni muba mwasinze ibice ariko ubundi munkwibiki ugaba ugomba kumva bumvishe oya munkwibiki kubyo mujya kwirizariza ngo Adams yarabazengereje none mwongere uva kuri ibyo ongera aba producer bose bahari ongera abo nita abahashi bose ongera none n'abafana babo igihugu cyose umuntu umwe akakizengereza bigakunda bakomeye pe urakomeye umuntu umwe nkoreshwa n'izihe mbaraga se ubwo ni umusemburo oya nkoreshwa n'izihe mbaraga abafana bagira ngo bakumva Adams ngo yadusenyeye abahanzi bagasakuza ejo bakongera bagakekeka ngo ariko byabihanze n'undi nta kintu bimaze namwe mugasakuza ngo ariko Adams no muri media n'ibiki nta nabibabwiye sinjye nirukanwa ku kazi mwazateranye mwese mukavuga ngo turajye gukora akantu kamwe bamwirukanishe uzashinga nawe intuza yawe ntawe ujye nsaba nuko ntayishinga maze ukonje hano iyi mesaje izakomeza ikiyo kugeza igihe uzaruha wisibe izatuzonga mu matwi izakomeza ibazonge mpaka ntabyumva ntabwo nabitindaho yego icyo nakubwira cyo ukuri kuguma ari ukuri kabone nubwo kwaba gukoreshwa n'umuntu umwe ikinyoma kiba ari ikinyoma kabone nubwo kiba gikoreshwa n'abandi bantu bose yego so mwebwe muzizengurukaho mutekereze ngo muriho murazamura ikintu noneho mu wundi mwese mubeshanye ngo mwafashe umupira mwawe unazi uraza kudunda wanaga umupira muri pisine ukadunda kwa ibyo muba mwibereyemo tera gutya n'undi uraguma aho ngaho ngenda ufata nkaho kubita ku gikuta ugataruka yego mu minsi yashize byafatwaga nk'ikosa kubona umuyobozi cyangwa se umuntu ufite icyo ashinzwe muri leta avuga ku gikorwa cy'umuhanzi cyangwa se avuga ku ndirimbo y'umuhanzi
byafatwaga ko ari ikosa ntabwo byigeze bikosa ariko byafatwaga ko ari nka fanatisme ntabwo ari fanatisme ariko no gufana biremewe kwako uyu munsi niwe tubona nka mbe nduhungirehe cyangwa se mana va kuri ibyo ngibyo nitwe nibya bindi ndiyo kubabwira muzijya mufata facts muzishire hariya mumenye ko ibyo murimo kuvuga hari ahantu mubikura koko abenshi muvuga kwero ko mugomba kuvuga nago muvuga kwero ko mufite icyo kuvuga urumva abantu bitandukanye abenshi muvuga kwero ko mugomba kuvuga nago muvuga kwero ko mufite icyo kuvuga Barack Obama nago ama playlist yaho rayasohora buri mwaka nago rasohora ama playlist ye buri mwaka arasohora hanyuma siyo mukopera ibyo mukora twe turinde bwo kutabira mwebwe muri bande bwo kumva ko nibari kubaho n'abantu mbere yuko baba abayobozi yego nawe ibyo nabo barakunda bakunda abantu bakunda ambiance bakunda ibiki nta wundi mu ministre tuzi nawe bakundaga ambiance cyane nyakugendera Joe Habineza nose namakosa kubera akundaga ibirori kubera akundaga umuziki kubera akundaga abahanzi nose nka utuma twishima nyakubaho utuma twishima muri abo bahanzi nago biri mu nshingano ze nose arakora ibintu arajya mu bintu ati yumvamo gutese niba afana afana ikintu ahubwo wowe niba ufite ikibazo cy'ibyo afana ukabona birenze ibyawe kora ibyo ngibyo yego urabyumva niba gasogi ikina neza kurusha rero urumva ikanabikora kenshi inshuro nyinshi uzisanga nani mu byo gufana rero ufane gasogi cyangwa ufane rero ureke gasogi yego urabyumva impamvu zawe Uya kumamvu zuko yari urimo gukora ibyishimo nuriya nawe niyo yumvise indirimbo runaka akayikunda fine barari bananenze n'izindi ndirimbo utaza no gutekereza ko badahari cause nka nyakubaho sizi niba cyitwa gutyo bamora iki yego aracyitwa nyakubaho oya uyu munsi ashaka kuba ariko wenda aracyari nyakubaho uyu mugiye kiri nyakubaho basi yitwa bamora iki Edward yitwa bamora iki Edward niyo tacyitwa nyakubaho agenda cyamwubaha tu nundi hari amafaranga yagejeje ntateganya urumva so we nago yigeze gufata indirimbo ya Pasi yarayinenga yego yarayinenga so muko yinenga yakoze ikosa oya si byari mu nshingano ze se yego so ikosa afite niri ntaryo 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 nawe ni umuntu na perezida nyakubahwa Paul Kagame nawe afite abahanzi be akunda afite indirimbo ze akunda n'undi muntu uwo ari we wese arahari akunda indirimbo runaka nta hantu ushobora gukwepera indirimbo ushobora kudakunda gospel ugakunda secular ushobora kudakunda secular ugakunda gakondo ushobora no kudakunda izo ngizo ukikundira ziriya classic zo mu tubari ukagenda ahantu ukiyumvira uturirimbo dutuje urimo kwirira ibiryo byawe cyangwa se urimo kwinywera akantu kawe bikakugwa ku mutima fresh kugira ngo yemere ko abantu bose bakunda indirimbo nuwe muyobozi muri kino gihugu utarigeze anyeganyizwa n'indirimbo z'amatora barazikunda so twarabibonye then wambwira gute ngo umuntu ko nose babyinaga zose n'abafana noneho reka nkubaze igihe perezida nyakubahwa perezida wa repubulika avuga ngo indirimbo zimeze nka inyoni yaridunze yaramukashije yego yaramukashije n'uyu munsi ntabwo tuzahari arahari azanagaruka kubera ko ubuhanzi bwe buracyamuri mu gihe azashakira azagaruka so yaramukashije right ok niba gukasa byemewe ubwo no gushima biremewe sibyo shima no kunenga tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu uyu munsi hari abahanzi bakizamuka barimo bitwa ba Kivumbi barimo bitwa ba Kenny Keshat harimo ni benshi ba Bruce the First ni benshi n'abahanzi benshi bakizamuka kubona ko bafite umwihariko mu njyana zabo cyangwa se bafite injyana bashobora kuba bajya baragendeyeho ndetse bakomeje no kugira ngo bazamurire idarapo ubona bari abahanzi aricyo bashobora kuzongera ku well mu bwinshi bizakunda ariko muri style kuvuga ngo style zazamuka gutyo irenga u Rwanda ntabwo birimo ntabwo byapfa gukunda ushingira kuki ndashingira ko nawe undi muntu yigeze abigeraho tujye kwa Soja Boy siwe watangiye crank yego ari he yabaye mu businessman no nawe niwe waba businessman ndabyemera uzakuraho amafaranga wagiye muri business ariko ngo drill izava mu Rwanda ijye kugera muri Amerika drill
nibyashunda ntabwo bishobora gukunda icyo kintu nago cyabo ko numva bazita ngo ni trap music niyo trap nana gushora kurenga urwanda gugiye handi ntabwo bishoboka uko se kuba cinege nibashake mwebwe si muhari muri 1900 ingahe muzazi batere si muhari abandi benshi muzazi batere cyangwa none niba ko kantu umva ari kabi ukayeditinge bazakumva bandi abanyirabyo nabo barabizerega iyi ngiyi ni cyane ishobora kugera ku bantu benshi ariko sinzi ko yari yageza views miliyoni ariko njyewe buri munsi mbwira abantu barenga miliyoni so wowe ushobora kubivuga nanjye nkabivuga ukwanjye nta kibazo tukabyakira kimwe yeyi ubona ari isomo abahanzi nyarwanda bakwiriye kwigira ku bandi bahanzi bo mu karere k'icya mbere twebwe ngo tunabitindaho icya mbere babanze bakunda ibyabo abyumva yego ariko mbere na mbere nta nubwo ari bo bakagombye gukunda ibyabo ni twebwe bo mu itangazamakuru twakagombye gukundisha audience cyangwa se bariya bafana biriya bintu bamara kubikunda koze bariya bajama bariya basani bakora indirimbo kubera ko bafite ahantu bari buzijyane niba badafite aho bari buzijyane ntazo bakora yego abyumva nk'ubu ni urugero niyo hantu ushobora kundangira najya kunywa kambuca ziri mu isi ya cyenda ubwo rero nishaka kambuca niho ndi bujye ntabyumva rero n'abandi bazashaka amafuti bazajya kuyashakira ahantu ari niko bimeze bivuga ngo uyu munsi umuziki wacu tugomba kuwukora tukawamamariza inaha ukava hano ukajya ahandi cyane cyane ko hari akantu hano gashobora kuba kazabazonga ariko abantu bazi ko ari keza cyane ni keza kuri twebwe ku gihugu muri rusange ariko kazazonga basani mpaka bibacyange fresh kariya ngo ni visit Rwanda kariya kagomba kubazunga mpaka impamvu ni iyi haza abantu benshi bavuye hanze baje mu Rwanda urumva bahagera aho kugira ngo bagire ikintu batahana bakitahanira urusenda n'amaji n'imiki ariko nta ndirimbo bajyana n'agafoto na ifoto ya hesetsi yo mu ngagi no mu rukari n'andi nk'aho ngaho n'inka z'inyambo ikindi watwara ni iki wenda irenze kuri icyo ngicyo kitse bagiye kuri bale nasiyonari n'andi hantu babyina gakondo ni ibyo ngibyo ibitari ibyo ngibyo ikindi gitaramo wagiyeyo gusanga ari mu Nigeria kandi avuye Nigeria yaba agiye gukora iki biragoye so bariya baratuyegisipoza batuma twebwe tugaragara ko nta kintu dushoboye kubera ko basubira nayo bumva ko nta kintu dushoboye ariko abashoboye nabo barahari ikibazo nuko tubatera intege ntabwo tubatera kuraje yego mwebwe uko muri 1950 ariko kagiye uzahora mbatera kuraje mpaka umunsi wakoze ibintu bizima cyane cyane niba nanira nkomeze mbazonge kandi nta kintu muzantwara ibi numva ngo ni ugukora dising hagati ya Bruce Melody ndetse na The Ben ubwo ni uburwayi yakagombye kugera ahangaha kubera ko ntabwo twashobora guhanganisha ibintu bitadufitiye akamaro umwe ukore ku ishango ndaririmbe mu ndirimbo uya ntabwo ari gutyo wakagombye kubikora niba Bruce Melody akazi sibyo bazasabe sitade undi ajye muri arena usibye ko nubwo wabafata bombi batakuzuza arena bombi bafatanyije ushizemo n'abajyamo ku buntu ubwo byasaba kuzana mutari nk'uko byasaba gutyo nyine icyiza ni uko umuntu abishye ariko mwarangiza ngo yujuje sitade gute uriya hari n'umwe muri cyane akoze igiterane nyine igiterane mvuze ni gute bakunjirira ubuntu oya igiterane ubwo bakuzuza igiterane nshatse kuvuga ni gute igiterane zana Bruce Melody ushyireho The Ben ushyireho Riderman ushyireho Bulldog ushyireho undi nurangiza byose ukite igitaramo cy'umuntu umwe aho ngaho uwo ngo mwahita muvuga ko yujuje ariko bose bari umwe ku giti cye bano baririmba sekira ntawe inde nyereka umwe medi ashobora kuzabikora inde medi reka dutegereze ariko ntabwo byakunda none ko uwitwa mbonyi wari uzuze none uwitwa The Ben ko ari igiye gushyira ntabwo ashobora kandi agomba kuzakora sinzagihe muri arena sinzagihe azayuzuze nayuzuza bizagenda bite zemera kabisa ariko ntabwo ashobora gusa ashobora kuba afite abafana tu ngendeye kuri views afite muri ino ndirimbo narayibonye ashobora kuba afite abafana
iya melodiyo kandi ifite miliyoni 2 ni uyo na ahango no je imibare yanje none itangirira kuzamo gakigake imibare yanje nyereka ko afite views miliyoni 2 n'umbi 105 zikubye hafi inshuro eshe umunani views za the ben sibyo yego ariko no tugiye mu mibare usanga uri afite comments zingahe 5000 reka mirere kugira ngo tutabeshye abanyarwanda bivuge kandi hano urahita unabibara ari n'ahandi hantu twabibaze mu minsi yavuwe urahita ubibona ibyo ni ibiturano nk'izindi pondezi zose reka turebe The Ben afite komenti zingahe kakanya afite komenti kandebe afite komenti 8,800 na 900 inde ino ni The Ben noneho melodi noneho melodi melodi afite imaze kugera 2,700,000 komenti ifite komenti 4,900 sasa urashaka kumbwira iki yakagombye kuba mukubye gatandatu inshuro 8 kuri komenti nawe niko imibare yayo igaragaza niko iki imibare igomba kugaragara niko dushobora kumbwira ngo hari amandazi meza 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 yakunzwe n'abantu benshi ariko yaguzwe n'abantu bake noneho kanyere kandi hari amandazi atakunzwe n'abantu ariko yaguzwe n'abantu benshi nakora ibyo ngibyo bivuga ngo nujya muri iyo mibare urasanga Medi Bruce Melody urasanga we comment imwe ayikura ku bantu 550 hafi najumva mu gihe Ben ayikura ku bantu 35 cyangwa 40 so umunsi we gufata izo comment 2,700 umunsi nawe azageza ku bantu bangana n'aba Melody zizaba ari comment inshuro zingana n'izo inshuro 8 556 ushobora gusanga harimo n'abavuga igishinwa nta kibazo ahubwo abandi basanga harimo bahinde gusa atareka ngushimire buriya utasonye twicire tuganire ndabona n'ikirere gitangiye guhinduka kandi ngushimire kuba ikiganiro kiza uduhaye akoze cyane nitwa Adams nk'uko bisanzwe none wahantu nitwa Adams neza ni kuri momo yego DJ Adams Rwanda kuri Facebook DJ Adams Rwanda kuri Instagram kuri Twitter hose aho ngaho noneho DJ Adams cyagi saza ngiye kubwira ibintu bitatu byonyine ngusabye yego ndashaka umuntu uwo ari wese we niba yumva ko ibyo mvuga ntafite gihamya anyemeze ibye azazi anyemeze ibye icyo ni icya mbere urumva icya kabiri noneho niba atemeye niba jyewe atemeye atanyemeje ibyanjye atemeye ibyanjye we anyemeze ibye urabyumva nitutemerana ibyo ngibyo agumane ibye nanjye ngumane ibyanjye ariko mu mahoro ntizagire ngo bwebwebwe ngo Adams ngo Adams ngo urabona ngo arapinga wowe udapinga wakoze iki azaza bivuge noneho azaze bareke guhanganisha ubusutwa baze tuhanganishe ibyo ngibyo gusa njye nta bikorwa ngira rundi ngiye gutega akamoto siba zifite imodoka zabo ariko abana barimo kurira ngo mwara twibye za giti mwara dusambanyije nimudukina barahari asante sana muhire